Guys, my people, ndashaka mwereke kumva ndabizi. Munyakirire umusaza kama kawaida kibisanzwe. Ukuntu bigenze se? Ndabihindura intano bigite kujebera nanjye ngiye kujya mbageraho kenshi. Ingofero. Mumbwirire abantu bazi se dumba rihe ndashaka mumbwirire abantu bazi. Ahangaha munyakirire gusumerodi kama kawaida nk'umuco wacu nkahanga nko bikorwa ni munyakirire umwe mu bahanzi. Dufite guys, show love. This is Bruce Melody from Rwanda, artist from Rwanda. My people from Canada, where you are? Show love. So ndajya mukanya mumanze mukore ibikorwa hanyuma mukanya ndaza tubakire Bruce Melody dufite matiko byo mushaka kumubaza turaza gufata umwanya twakire ifata umutima ndaki afite umuntu ubatse mwokatse mu banyira ndi mugiri hano. So Melody nakwakiri mwemeze bite nimbere cyane ndakomeye nanjye ndangije gasiporo mbamaze iminsi ntagera mu rugo no gusuhuza famiye n'iki byose. Ndavuga nti reka nzaha wari bamwe munze gutezamo ngo ndebe uko bimeze. Ndavuga nti reka nze baramutse ngende tunamena amabiri tunavuga ibikorwa byose ko biri imbere kose. Ndakubona umeze neza ndakubona ko mu irwo. Sinodeho ibintu byo kuvuga nireba ubumwe. Okay, all right. Mike mufungure Mike baba n'abakobwa bari ndashaka abantu umuntu wese uzi kuri muri Canada come over here. People who they are waiting to the camera mufungure kamera kugira ngo Bruce Melody yumve ko ruganira n'abantu biri ho. Umeze neza ndashaka abantu mwese muzamuke ariko azamuka abantu biteguye gufungura kamera. People who they are ready to open the camera muzamuke noneho bisanzwe ngiye kumumwanya mbanze ngere mu rugo nyota nka 20. Okay, ukuraza kugaruka noneho reka noneho abantu mufungure kamera. Mike urafungura kamera agaruka ngiye kumumwanya ko ntabwo nari mparisha gusuza Bruce Melody kandi welcome to Canada. We love you so much. Nubwo uzaburi kure yanjye gato ariko nshobora no kujya mu ndege nkemera nkaza kukureba nshaka kukubona amaso ku maso warakoze kuza kudushimisha. Yewe tuzajya biranga meeting aritegura iminota 20 bitenze ko ntabwo narende mu twumva nta kibazo nagira ngo mubwire ko nubwo nzaba ndi kure cyane kureho gace yawe ariko nzaba mvuye kure. Open your mic. Hello, abantu mwese ntagira umuntu ufungura kandi ndayiguha kandi ndagutegereje n'umwanya urahari. So abantu mwese mufungure kamera kandi neza ikindi ntagira umuntu ufungura mic n'amaye uburenganzira. Mute your mic, open your camera. Okay? Mahano so ufite ishaza. Ntashaza ngo tugiye kugura. Ntashaza hano dukora nk'abanyarwanda bakundana. Umujene agira ishaza turi mu zibo. Naragukunze ku ndirimbo aririmbye mu Giswahili hano niba shangazi nzamu. Bivuga ko mu Giswahili iri ndashaka umuntu ushobora gushyira ku kamera. Niba udashobora gushyira ku kamera ubwo rero ariko bari nabo twatangira kubiganiramo gake gake nta kibazo. Uretse gato abantu Okay, Melody. Urumva rero sha social media zabaye nyinshi bazose munyamenya kuzikoreshereza rimwe ariko TikTok ndashapirizaho isegiye nyine ahandi nagiye kumanyura gerageza kumenya no kubikoresha ariko hano ho biracyasa n'ari bishaje biracyasa n'ari bishaje ariko naje nyine ndarapostinga n'icyo narasobanukirwa n'ukora amalive n'ibintu ari tugomba kutugitsimenya neza. Nyine mwana kurimana n'etse urabura abantu ariko sekonde bataje babakoze so Titi Brown nakwakiriye fata amafaranga bakomeraho Titi Brown yari akumyutinze Titi Brown ifura make gato hanyuma dutegereje ko mutayemo menshi ko mu hayi manigraph so Melody ya so mukanya tujye gutangira ariko ndashaka kugira ngo dutangirane ku indirimbo maze inyeshye gukohoye fata iyo foto wese atamufungura kamera nyuma fata ifoto Melody yes nakunye twabonye wari wagiye kuyifata twabonye muri Kenya wagiye Kenya byari fresh tugire kuri andi bimaze gutera abayishaka bayisanga ibintu byo kwa batarayibona hanyuma none mu kanya nze twe dufatira aho none twerekere kuri gahunda y'ifite n'urugero ufite aho tuzagutira. Okay, indirimbo wayisanga usanzwe urebera cyangwa mu muziki iyo foto wenda kudushora tumaze ibyumweru bitatu nayikoranye n'umunyakenya witwa Bien wahoze muri South Soul cyangwa Bieneme n'igihangano nyine cyiza nari kuririmba nishimiye kandi nabaga neza cyane cyane hano mu karere urabona ko ari ibintu bimeze neza ariko n'indi miziki cyahari turacyari gukora n'ibindi ndashaka gukora n'izindi ndirimbo ndavomera mu nzira. Mbega akazi ko gusora imiziki karacyari kenshi nyuma mukanakoresha sound yawe hano kuri TikTok birakora biranenze na postinze ubwo mbiruka muri Kenya na postinze za TikTok bose muri Kenya abagiye bakomeye twicara natwe akanjyane uko bakora ibintu ndabatekereza ko urubuga umutwe kushiriza hanyuma no gutekereza ko n'abatiktok abakunda tugupanga guhura nabo umusige ejo kwa gatatu ngo muraza kugenda mwana amayivitasiyo abo tubashe kwasesinga cyangwa se abo dusanzwe tubona n'ababona ko bikubikora baba barimo ndamwaga ko n'abakadiya tukabipanga ariko ejo ejo kwa gatatu tugupanga guhura n'abatiktok bo mu Rwanda nyine bakoresha TikTok cyane ndetse n'abandi bakoresha TikTok kugira ngo turusheho kubibanamo neza. Wow, so nuko bwo kugeza amasaha bamwe mu byamamare dufite mwamaze kumenya umumaro wa social media n'umumaro wizi w'aba influencer n'uburyo hizi mpagaze zikora wabonye muri Kenya wabonye ko hari itandukanye ebo bari hejuru ko buri indirimbo ibaye nini muri Kenya itwanire muri Africa n'indirimbo zose itwanire muri Africa indirimbo zose zabaye zadanje zabanje kubonera muri Kenya so ni audience dukeneye ni social media zabo turazikeneye cyane. kujya byiciciro usufu bya matsinda amasound aromanini cyangwa n'ibintu biba muri Afrika zazabana muri Kenya rero ntabwo twaje kuvumbura natwe turi kuwigaho ariko ntabwo twajyana ngo tubagirwa no kwenda niho biba bya igitekerezo cy'akuru ariko bikananyereka ko byiza cyane tudahiri mu rugo rero ubona hiri hariya nuko ariho nari mfite umwanya w'ibitekerezo tutansanga ariko nabo mu rugo sinshobora kuyigaruka. Wow. So guys, my people, iyo ni indirimbo yakiriwe gute? Melody, iyi ndirimbo yakiriwe gute? Ewa mu Rwanda rero ntabwo nzukuntu uri kugenda ariko urebye indirimbo nini cyane iyo urebye streams cyangwa n'ama views yayo usanga muri Kenya ari abantu ba streaminze cyane u Rwanda rukaba rwa kabiri. Ibyo bikantere shaka. Mwoka byaramwe mugire rwose mugire namwe mugire tujye tuba abambere ibintu byacu n'ibikaribwe n'abanyamahanga kuturusha kandi ari byacu ko n'umura abanjye n'uwanyu ntabwo byagakwiye ko hari igihugu kibanga gustreaminga cyangwa se kureba cyane ibihangano by'iwacu niyo urebye no mu bandi bahanzi. Okay, ngiye kuri Spotify yanjye habanza ibihugu abanza Kenya agakurikiraho Amerika agakurikiraho ibihugu nka bindi byo muri Europe usanga ko u Rwanda ari nk'urwa 8 iyo urebye n'abantu banyumva cyane ariko wenda kuri Spotify birumvikana kubera ko hano mu Rwanda ntabwo abantu bayikoresha ari benshi ariko nka YouTube cyangwa se hano kuri TikTok dufite aba TikTok benshi cyane mu Rwanda bashobora gukoresha sound y'umuntu hejuru rero nibaza ko bikenewe gusa ko mubikunda mukabisapotinga nk'ibyo wanyu kubera ko buriya ngiye twagahuza anytime and ikintu icyo ari cyo cyose ushobora guhura ku uri wacu mu Rwanda n'ibindi mu Rwanda rero kuza kutunga zacu n'abanyarwanda muri rusange kuko nanjye nitebe kandi nkagusapotinga niyo mpamvu mba numva nshaka ko ibintu byanjye no kugenda nuko byagenda kose bigomba guhera hano mu rugo mujya mubibona uko niyaranja nyine niyo nyaba ari ikintu nkoranye n'abazungu cyangwa n'abandi bantu ndiyaranja nyine u Rwanda rukaba ruri kubera ko numva mfite ikibazo numva ko nyine n'ibigenda n'inzamuka Titi Brown azaba zamutse n'undi wari wese uri kutureba na Shangazi azaba zamutse kuko turi abanyarwanda tubikorera hano iwacu isi yose ikamenya kubimenya byaturutse mu rugo nibyo byatangiye kurusha biturutse muri aba bantu bacu. Aha, ejo bundi irari bisoka haje ndaza kugita gute haje nkundura ivuga nateza nawe arabibonye baravuga ati ibintu bishoboka bite ni gute Bruce Melody ashobora gusohora indirimbo mu minsi iri ikamaze kugira views zingana gutya yagiye ku isoko ubundi se byari biteranyijwe ko ngomba kugira views zingana mu gihe kingana iki kuri audience mu Rwanda ubundi nane tugiye kunsubiza igisubizo cy'ikibazo mubajije ndavuga kuri audience mu Rwanda nyine ubwo ukumva niba sinzira mushuje ko uburyo mbere ndakubajije nti biteganyijwe gute nyine nari ngiye kuba ngira views zingana iki mu gihe kingana n'iminsi 2 mu minsi 2 uko rero siko bimeze urumva hari zisohoka nini nonese kuki ibyo bintu nakora iyo ndirimbo ntabikore sobote yabo hari mazmitsa so ndirimbo yananaje mu kamine yo iri mu ndirimbo ziri mu trending abikurikira muri zitwa yo hari n'inzu zo kindirimbo bakombaga kurebwa ari birana hangana n'ibyo gitangaje n'uko nabonye iri muri million 3,000,000 zari kugera zaragenze kandi yashize y'ukwero n'atari 2,000 urumva hangana abantu bacyane n'ibisanzwe bakora indirimbo ikagira audience y'ibikurura bakayireba umuntu udashaka ko babireba yihangane nta kundi byamukunda amaso yaheze mu kirere album ya Bruce Melody yabaze kuba nk'isura ya Gold Fata iyi album izaza cyangwa duhukure amaso Melody wenda uri sura yashobora kuba ufite impamvu ya nyayo yigisha ariko tuma bima rumpe kuko nimwebwe mbabikorera none unabonye ko igihe cyo kwirekura gishobora gusubira inyuma ntangira kugenda barekurira amasingo kugira ngo ntabicishe irungu ariko album iraza kandi bituma isubira inyuma ngira ngo murabibona buri munsi uko nakira abasari bo hanze kugira ngo bongereho kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza rero ntabwo album gutinda ari ikintu kibi ahubwo kugira ngo twongereho ibyatuma iryo bakurushaho album ntabwo ari ikintu mbana gukira ngo upfe kugisohora gutyo kuko ndabemererega muri ba bose amatwi yanyu ntabwo nayata mu bishanga wao aha kose kuri kuba ntabwo cyakugira kugira ngo ngiye kungingo nyamukuru byihuse aha hari indi sirimbo iri singo ugiye gusura nko biri kuvugwa bakoranye n'umwana w'umukobwa singo ndi ndi wabiri kwa babusoka ndaterere gusora indirimbo imwe mbere y'uko babusoka ariko sindafata umwanzuro nkiza kejo ari umuntu wa final uko indirimbo izasoka ariko indirimbo mfite nta rimwe ndakoranye n'umukobwa undirimbo mfite harimo indirimbo ari indirimbo nakoranye na Black Diamond wo muri South Africa indi nakoranye mu Nigeria witwa Joe Boy ubwo gatizo ngize byinshi tuzafata mu mwanzuro wenda namwe nari kumfasha no mwazumvisha ariko tumwazumvisha gusa wenda afite n'ibyo mubana n'ibyo mwumva byababera na magenda muna n'igitekerezo wenda byagira icyo fasha ko abantu bose tuzakorana kandi wow Melody kwakomeje gukumva ibintu by'ibyo Bruce Melody kwamatanyashi wabibonye kupita mu bintu bikomeye so thank you so much abantu mwese muri kureka rukundo Bruce Melody mukamutanga ibintu biremereye thank you Melody yakomeje gushaka hano bari Titi Brown sobanurira Melody ni mu rugo mu kanya bamwe mu rugo rwose ngerageze mushime so Melody hari indirimbo byakomeje guhizwa ko ufite indirimbo n'umuhanzi w'umunyamerika bita Kingston abiri Chapel Cedric nibyo n'igihuha nari nabyumvise nahuye nawe turanamara banga inshinga nyingi ariko abantu bahanzi b'abanyamerika n'ubwo ubona nyine ari bakuru bari bizi byatanura mu matuba cyo gukora kiragera ngo byagenda bibitanga ubutegetsi ari n'ikubera ko byose biterwa n'igicumuro uko bigenda kandi uretse nawe n'abandi barahari icyo dusabwa gusa ni ugushyigikirana abantu n'abo tugiye gukorera bakabona ko kwaruruka bashyigikira ibyo ubona naho ubundi n'abandi benshi bakaza kandi n'ingenda singenda ngenyine ngiye ubu ndirimbo y'amashaka yakozwe na Kiz ari nayo ndirimbo ya mbere ya producer nyine nabwa ikaba nini nyuma y'uko amenyekanye ngo ifunga amacu nyuma yaho cyagiye kuyikunda Kiz nayo producer the mix numva agomba ngenge nyine bajyanye n'undi munyarwanda mugenzi wanjye hari n'isoko na muri debo hari Rwanda hari na ele abo bose abo ngenda mu masibinyo nawe n'abonye element ari muri Tanzania harimo gukora n'abantu bagiye batandukanye mu bantu bakoranye harimo Harmonize bakonekitinze gake gake nyine tugenda duhuza buhoro buhoro kandi singenda ubu ntabwo ugenda ubumwe bivuze ngo demo ugiye hanze cyangwa ugiye hanze y'igihugu haba hari n'amahirwe y'uko hari undi munyarwanda nawe ugiye kujya gukiramo nihame ntabwo natuma birangirira nihame ntabwo natuma birangiriraho wow oh arahiye kabisa ayo nguko ntabwo nshaka kujya kure mbere ko tujya kure ngiye mfite amatsiko n'inyota y'abantu bari aha abantu muri Canada Melody baraguhamagara ariko wagarutse so Melody mbere gato ndashaka kugira ngo tubwire kuri iki kintu ndashaka kugira ngo ikintu tubwira kuri iyi foto byarasakuje bateka dabara tubeshye turagura amatike cyangwa turategereza birapfa turategereza twurira indege dore witigiye kuza tuza ibi bintu ni ibiki Melody ibi ni ibiki urebe kuri flyer amaze vareho comment gato kugira ngo flyer igaragare neza ariko Melody ikintu tubwira kuri iyi ntuza ibi ni ibiki turebano iyi flyer yabaye flyer urabivuga wiki bimeze biti Okay nafanye uko iyi flyer turabona iyi flyer imaze imyaka n'imyaka barayihinduye vana amatsiko abantu bafite SK ufite tour muri Canada izaba cyangwa nabantu bakwiyitirana nabwo yari wowe oya woni giye cyane neza hariho na logo ya 155 ni kigaragaza ko ibintu ari ibyacu hanyuma ibi bitaramo twarabipanze ariko haza ko impinduka tubikingura kubera ko habaye impinduka zituma nabasha kuboneka ku matariki twari twavuganye. Ikintu cyambereye cyiza nuko naho twafatanyije kubikora, kuvuga uri gutegura ibitaramo yambereye umuntu muzima, turabivugana turabipanga turabyimura, hanyuma dushyiraho imposta turanikiza. N'ubwo udakikiza wenda niba hari abantu bateganyije kuza muri icyo gihe bikunde, ariko n'ibyo nari ndimo nabyo byari ingenzi kandi bizadufasha. Live irapozinze ndahari mama ari wese urumva abo twabaye abantu beza turabiganira kuko impamvu koko mfite zumvikana. Ariko aya matariki ni amatariki meza. Ari umuntu ufite mama iko godfa ni wowe muting ishaza ni umuntu kabisa ikintu umuntu avukana ashazangira. Urumva aya matariki impamvu nahisemo kandi nkanayemera ni ukubera ko burangiye sinkunda gukora konseri nihuta. Ntabwo naguhagarara imbere iminota 15 ngo numve ntanze ibyo nari nkwiye gutanga nk'umuhanzi kandi wakoreye abantu igihe kinini. So ndashaka kuba performingira neza, ndashaka kuba live music, ndashaka kubaha umwanya wanjye wose aho nzagaragara muri izi konseri muri kona zose. Nzahagarara imbere yanyu byibura isaha imwe n'igice kugira ngo mbashe kuririmba indirimbo zose mwakunze, mbashe kubitatemye uko bikwiye. Ntabwo ndi wa muhanzi uba wiruka. Niyo mpamvu nari kuza ku matariki yarahari ariko nkabikora hutihuti. Rero uyu munsi dufite umwanya wo kwitegura no gutunganya ibintu uko bikwiye. Urumva rero byari biri mu nyungu z'abafana yewe n'abazitabira igitaramo kurusha uko nari kuza nkabaha ibintu bidahwitse. Rero aya matariki niyo, iyi migi niyo, uko mubireba hano kuri post niko bizakurikirana. Urwego tariki 26 z'uku kwezi turimo kwa 10 uzaba uri muri Ottawa, niho uzataramira. Tariki 1 z'ukwezi kwa 11 uzaba uri mu mujyi wa Montreal. Tariki 2 z'ukwezi kwa 11 uzaba uri mu mujyi wa Toronto. Tariki 9 uzaba uri mu mujyi wa Vancouver. Canada izengurutse. Gutyo gahunda iteye hano mbona hasa nkari bakazi ni ya mbere ni ya kabiri. Na weekend akurikiranye. Ariko noneho bafo nkari igisubizo nuko ndi mu nyakazi. Byose nzabicapa, byose nzabikora kandi nzabibakorera neza. Abazitabira ibitaramo bazishima. Mubaze abantu muri Amerika cyangwa se abantu bo mu Bubiligi, iyo dukoze show iba ari show nta mikino. Urakubita kabisa umuntu wese uraho ngakishima. Rero sinshaka kubasondeka, niyo mpamvu ibintu nabyigije inyuma kandi nuko mwarakoze kubyumva no kubyihanganira. Bizagenda neza kurushaho. Mukanya razanyira muri comment harahiye mukanya tugiye kwinjira mu itiko. Ntabwo ari itiko komtere ni show bisifura turazakwinjira mu itiko kanashaka kugira ngo manzi aya ticket basigurira ariko umva nkubwire hari website website ariko nayibuze nagerageje kubira mu message nandikiranyemo n'abantu ndayibura. Ariko umuntu witwa Dumba arayifite niba ari hano yadufasha akayiduha wenda twayinyuzaho kubera ko umupromota namubuze kuri telefone kugira ngo afashe ibintu byose. So hari website iriho bagurira amatike mu mbare ndayibagiwe ariko harahari aho kubikorera ibyo byose. Nibaza ko wenda turaza gupostinga posterior information zose amasale venue byose ko bizagenda bikurikira. Okay baraza kubiduha. Singo, are you there? Yeah, hari twa event bright maybe near Vogasins. Kugira ngo twikuyobye abantu reka tuzi kwipostinga wenda biraza ko rwaga kwipostinga abantu wese. Ntabwo mwari muzi ko Bruce Melody akoresha TikTok nakaza mutwe ahanga mugende murebe araza kuyishyira ariko turaza kwishyira kuri platform zacu hanyuma noneho mugende murebe izo link mugende mugura amatike. Abantu bari muri Canada, Vancouver, are you ready? Muri British Columbia ubwo abari muri Montreal abagwe Quebec mushobora kujoininga Montreal. Ottawa abagatino n'abantu bo muri za Kingston ni muri Gatino. Hanyuma Toronto aba Niagara Falls abavuye we baby agiye wa mukobwa babantu bose urukumvira igera izungurutse Toronto azaba hahiye. So ngayo nguko wo uri kwivuga gutyo ngemba bureba nk'umuntu ureba muri Sudini ko yakora boxing ndahaje ariko kumva mu diaspora ariko mu minsi mike ndahakatamo gake ndabamaze kumenya bikindi. abantu ba Calgary ni muze mu complaining wabona bongereye iminsi abantu ba Calgary ngo wabibagiwe Calgary ni muri Alberta ni za Edmonton nakusinzi kumva imavu kabisa mu Melody Calgary okay ariko birashobora ko ushobora kuzafatira ariko abantu muri Calgary bose kuri business na abantu bafashe gutegura barahari wenda mwandira aho basanzwe bakubita mu byatsi bari batomata bari hano biroroshye ko twabakorekina n'abandi kuri tegura cyangwa se twavugana ukundi twabigenda hari n'ahandi no kabakorera basaga ndashaka kubaza ndetse dato ndetse gato muri kiganza ndavuga ko muca mu ijambo n'undi waruvuze mazu soze narivuze ko turi tayari kabisa niba hari n'undi muntu wenda hari n'abandi babona ko hari abakiwe n'umva ndetse ntabwo nzi ubu fashwe kandi bantu ariko niba hari inyunganizi yaboneka ko barabo twibagiwe cyangwa se abatomoto bajano nifuza ko twagakorana akazi twabikora nta kibazo nyuma y'isi yasho cyangwa iramisko barushaka kuyongera iyi miswa y'inda cyangwa se kumera no kuri kugenda gusa birashoboka mu gihe cyose nawe nyira aho ngaho ko twakongera iminsi urakoze cyane reka nake umuntu uri muri Calgary cyangwa muri Alberta MP wafungura bere ko nakira baby wowe uri muri Toronto yaman yo what's up Melody Trump urasema tuzamwumvira kuri Zoom to gute twibagiye gutushiramo uri uherereye he Calgary ni muri Alberta rero hafi rwose ya Vancouver na twibuke hafi ya Vancouver na Edmonton sinatwize mu Vancouver izajya Vancouver ya muzajya Vancouver ariko Vancouver ni kuri Edmonton ni kuri Ottawa ni kuri ya ndazakuvugana n'umuntu ari uzacira Edmonton ntabwo azacira Edmonton ntabwo azajya no vuba muri askejwa Alberta arasha hakunje n'abaturage n'uvuga ngo utagiye muri Alberta ari muri Edmonton na Edmonton ni hari abanyarwanda benshi naho barahari ariko ntekereza ko bakomata bari gukomeza byagenda reka dukomeze twihute reka fite question why Bruce Melody isho izabera hari aduhora duhurira hano abasani mwese mukorera hari aba Diamond banuze bose bakorera kandi ubumva ntarahaza aho umuntu kwinjira n'iki Toronto none abantu ba Montreal rata muzabomeze fresh uko Montreal azaba afite stamina ko azakora 26 z'ukwa 10 muri Ottawa aruhuke iminsi itatu yose abone kujya Montreal ntabwo ari ikibazo cyo kuruka bapanga ngewe akakazi ko ngorerega agari ibintu n'ibintu najye mbyuka ngakora buri munsi ikibazo rero cy'umunaniro kirimo ego agira kumva tuzabasoreka kubera ko tuzabatunanira kubera ko ntago mu gihe kingana n'wenda n'amasaha 28 ntago isaha imwe n'igice yandusha ukuvuga ngo buri amaze no kunywa amazi nagaruka bakora indi imwe n'igice ibintu by'umunaniro bigenderaho cyane ntabirimo hanyuma singles connect nagarutse singles connect You are in Edmonton, right? Yeah, I am right there. So Edmonton. Cyane kabisa ndabiranira ategura ntabwo byaragira stabilize twihuta dufite abantu thank you Cedric abantu muri Canada n'abamaze kuhagera bibutse ko n'abantu batuye za Buffalo abantu batuye za Niagara Falls ku ruhande rwa Etazini abantu batuye za Michigan Toronto you can join mu joining amatikara hari turaza kuyeba Edmonton still planning for Edmonton oh okay who is that we are still planning for Edmonton lucky who is this lucky lakini inde Melody urambabarire rwose yo kumenya niba hari mu bantu bateguye lakini buri mu bantu bateguye ikintu gitaramo uraza kudufasha muri itwa niba uri mu bantu bateguye ba promoter please requesting a mic uzengwe mic udusobanuze gufasha Bruce Melody bibutse ko Melody hano ibingibi gitaramo fete nuko twagiye twagira inyota kandi akemera kutugariza ufite umva we icyo bakora we aje gutangira ibyishimo ariko imitegurire n'ibindi afite team zikora harimo abandi babadufasha kubikora ariko nyine amakuru nanjye nabashiriye mu kamenya ariko ubundi kiri ntabwo hari ariko abari kwitegura n'abindi neza cyangwa umuntu tugomba kugerageza bigakunda kandi tukahanye ndabaza uza ntabwo hari ntabwo Kenny ntabwo hari hano Kenny Kenito cyangwa Kenito Kenny wanyu Kenny wa murashobora urebe Kenito erega dufite abakeni babiri muri yari usikiye kuvuga uruvuga Kenito na Kenny umuhungu akigufi Kenito Lucky what's up who is you introduce yourself well welcome we are Shenit Lucky Lucky G I'm one of the promoters anga muri Edmonton Calgary Bruce bashobora biya tagibukaneza ariko twavuganye na management yo muri Toronto tumo twateguraga Edmonton akabazo karimo gatoya so ubwero byindi muri Calgary best ariko turagezaho information mu gihe gito nimara kuvugana na management ya Bruce thank you so much ndagushimiye so thank you so much ubwo will be update abantu baguforonye kwinoneho abantu bari Edmonton abantu bari Calgary abantu bari za handi batukwa petrol ni baho ni tubwire so which is your father batukwa petrol ni bayitamu Fort Mac ari amafaranga muze tugiye kureba ukuntu nanjye Edmonton so nanjye na Edmonton ari impamvu bayitame tuzahahurira yo no muri Canada baho aho sikari uratunguwe gushyirwaho neza fresh turaza bijyanye n'igitaramo byose turaza kubasobanurira gahunda y'ufite igitaramo turaza kuba biraza gusobanuka biraza kujya kuri platform so people from Canada people from United States ndabizi mushobora kugenda my friend n'ubundi kuva n'ahantu mu driving n'imodoka niko tutaza kurya show Bruce n'utaho kupitira ifoto ese Melody ifoto n'ishanga biguriye none se ifoto ishanga n'ibyemewe I have my question is anyway ndagufite ngaye ndakutuzi twabumwe ko mukanye banze biri ukomere gawe ndabona naje birakomera abantu muze mwitsanzure Melody nguyu niho mumufatiye yaza kuba ari nk'amari n'abavuza ngo mwene bamuboneye ndashaka muri mu please ubundi muze guha Mike ni ufite ikintu kiri ku mutima niba ukunda Melody ndabishaka muri comment niba hari ushaka kubaza Melody ndabishaka ariko bukandi ngiye kwinjira noneho mu makuru y'ibinyamakuru Melody ni umuntu umwe mu abantu dufite abahanzi bari imbere ariko bazi uburyo bwo gukoresha social media kandi akazibyaza umusaruro. That's why atifunga ngo areke ibyo yikomeze rero dushaka guhura n'abakunzi be abamukunda mbere dino umuntu uca gufata kazagahura nabo. Wanna take you for hari penda hari kandi nane ndabirubahira uyu mwanya wamwafashe mukaza tukaganira ibyataye kwese byabishwe gukora rero iyo umuntu yaje hano akaba yaje kugira ngo tugane izo bitangura so ama content cyangwa se ama script duhabwa n'aba video director inshuro nyinshi niyo agena uko ibintu bikorwa kandi n'abo ba director ucunze neza nibo bahamagara abo dukoresha mu video inshuro nyinshi. So Titi ndamuzi ndanamwemera ndanamurekomanda kenshi igihe abonetse indirimbo amakoreografi abizi neza ko ashobora guca ku ruhande. Titi Brown yo njyana imwe ngiya Bruce uretse gato kugira injyana imwe ngiya element ku buryo iyo ahandi hose udakora qualified ukabura nyine melody ngewe okay ngewe abantu benshi nyine barabinyandikira abantu benshi bajya banyandikira ibyo bintu ariko nyine nanjye mbasubiza nkuko ngukavuze urumva no kuvuga ngo ubundi cyera bajyaga banyita ngo ndo mu byinyo wa melody kwera ko na hantu namwe yajyaga nsiga urumva haba muri publicist twarajyanaga kana mu mufungo nyine ahantu henshi ngira ngo n'indirimbo n'indirimbo zamyunduriye ubuzima n'ubundi nabona ndi kumwe na melody ari ubushyuhe nandi kumwe na melody n'indirimbo ndanaadirectinga mu video dati ikinyafu nayo nuko uko nari choreographer kandi indirimbo nayo yabaye successful urumva rero nyuma y'uko ngiye muri birara bibazo ngarutse nawe nyine urabona ntabwo nyine turahuza none bamwe bakanaje no muri community ndi kubona TV melody ndari kwikoreshereza abakobwa muri wacu no muzika urumva ngo Titi Brown kuki utaje gukora nyine nk'ibyo nyine tu abantu nyine ikintu bagomba kwandasitendinga sibyo na urumva ari abantu melody nyine ashobora kubona akavuga ati aboro nyine Titi Brown urumva cyangwa se akavuga ati aboro nyine mo abakobwa kuko no mu bindi bihugu ni gutyo bigenda hari ukuntu umuntu akora indirimbo akavuga ati aha nuko urumva harabyinamo abakobwa gusa nk'ubu kandi nk'urugiko hari indirimbo nyinshi yagiye asura ngende hari nabonaga ari izaza azira melody zagombaga kuba izana urumva ariko brandi ni haba kuri social media nibiki dusigaye nk'uko mbere bivugaga natwe turi mu bantu basigaye bafashe indirimbo tinga uburyo umwe cyangwa ubundi sibyo Melody akaba afite team ye bakorana bakabagakora promotion ahandi wenda bakaba bazana no kuri mati tokonaye uko yabivuze ngende umuntu following nyine abandi babyinyo bahanzi uvuge nk'urugero Diamond ni umuntu yo gusohora indirimbo nka Komasava akareba promoter bo muri West Africa akajya muri Kenya akageza hehe so bivuze ko rero na Melody ibyo bintu nawe nkuko yavuze ko yagiye muri Kenya arabibona nkeka ko nahi wacu kubera ko nkeka ko ijya gutera iriburiza rya irabwibanze cyangwa se ijya kurisha kwabo urumva natwe kandi nkuko Melody bivuze iyo iboroze zigiye natwe tuba turi ku postinga kuko nubwo tubango turi ku promotinga ngo ibihangano bya Bruce natwe ubwacu bituzamurira imbuga nkoranyambaga kuko urabona hari ukuntu n'umuturage aba akunda Bruce yabona nabyinye indirimbo ye ibyo bintu bigatuma uwo muturage amfollowing gusa of course abagomba kudushakira undi bikenewe kuko urabona iyo tujye gukora video bisaba ko dusa neza iyo transport yo kujya ku matere gukoresha abandi babyinye ugomba kubategera n'icyo kintu cyo nyine baba bagomba kudufashamo nyine tu ariko ngewe bivugira imbere y'abantu Melody nshaka projet rwose ushyiramo mu bundi nkwereke ngo kubitse community we rero ngiye nagize ngo ya freeze ntago ari kumva ngize bose cyenda kwama urumva Melody umuhungu wawe twatangiranye urabizi urumva ukuntu byabaga bimeze rero nyine nyine kwibona nyine turi kumwe n'ubu yego si ngombwa wenda ngo byotse mbitware ariko ushaka ahantu umengeka Titi arakoze byatari urebye inshuro nyinshi wenda sindiri byibuka neza Titi ariko inshuro abadegera amavideo bagiye cyane mu selecting abantu dukoresha ibyo byo ndabizi kabisa yego yego Stamutse indirimbo wenda urugero nka nibaza ko kuva wagaruka buri niba kuva waza amaze gusora ni foto n'ishutiye iyo foto nayishutiye wazanye abantu ariko njyewe nk'umuntu ndabizi neza ko uruhare rwawe mu gukora umuziki ndaruzi na value yawe n'ubushobozi bwose ndabuzi kandi n'abyappreciatinga rero ko abantu bahise bishima abantu bahise babyishimira ati Bruce Melody rwose garura Titi Brown nawe muberanye nawe mujyanye so amuti warushaka abo abashizi uyu make byose ndabyumva neza Rwanda ikintu abantu bari hano hari ikintu batazi buriya Bruce Melody mora mbimubwira ndiyo n'ukuri kw'Imana we n'umuntu kuba ndumva mu bizini umeze gute sibyo ubwo nyita wenda ku bantu wenda bagiye bamfasha gupromotinga bolo zanjye ubwo ndi kuvuga mu buryo bw'imitekerereze ku bantu batari babizi buriya umuvuno ngenderaho n'uwa Melody kuko buriya Melody nk'uko nabimubwiye abo nabarabizi mfusha mero wanjye niwe muntu wa mbere ikintu yambwiye n'icyahise kimbaho nafashije mama wanjye muri 2019 nabwiwe kwitabye Imana ndibuka ko Melody twamaranye umunsi Melody sinzi ushobora nimba ubyibuka twanaganye muri studio ugiye kuri recording indirimbo yawe na kwinshi urabyibuka iyo nza kuba ibihe shakuta ariko yego twamaranye okay ntago ari umunsi wose ariko twamaranye igihe ndibuka ko wambwiye ijambo urambwira ati Titi ntucike intege Imana ikunda imfubyi sibyo cyane ko nawe nta gihe kinini wari umaze uguze umubyeyi wawe urambwira ati njyewe natangiye kubona nyine byiza ari uko umubyeyi wanjye agiye amasengesho yansengeraga like imigisha ye nyine yatangiye kunzaho ari uko agiye so rero nawe niyo gukinege ngo wumve ko urangiye kuko nari nihebye byatari urambwira ati Titi niho urugendo rwawe rugiye gutangirira kandi kuko ndabyuka ko kuva 2019 gukomeza nibwo nakoze ambira akakubwira ati wapi tumbira rero icyo kinyo iyo kitarakubaho ugerageza gucisha make yego nyine ntuge munsi y'ibiciro bya kure ariko wige gukorana wige kudashyira amafaranga imbere ushyira ibikorwa imbere so kugeza amaginga ya Melody iyo konsi yawe niyo nyigendera ngewe ntabwo ngira amafaranga imbere cyane shyira ibikorwa imbere kuko nizera ko ibikorwa nibyo bizana amafaranga ndimora gukoresha reka njya kumusozo kana kumusozo nawe uvuga ngo uri gushyamura dufasha ngana kumusozo Melody njye nakamusabye nabimusabye nashake projet aho social media haba no muri video yabonye ko mfite abahungu ba dance saura koze nawe gufata nagira icyo bivugaho reka nkire tubivuga ariko ibijyanye na projet nzayishaka nzanabishyiramo ingufu ubuhari hanyuma ibijyanye n'ubupfubyi n'imiryango ejo bundi nabonye ikintu kandi wanza rukomera gufata numva ntago byari bikwiye reka narabivugaho nyiri kugira ngo wenda n'abandi bantu bari hano ntago ngira ubwenge bwinshi ariko iyo mbonye akanya buke mfite ndabukoresha urumva nabonye uri kuvuga ku kibazo cya petit frère wawe n'iki biraboro ntago ari byo ntago bikwiye ntabwo byari bikwiriye ntago nabikunze nk'umuntu twabanye nk'umuntu wenda uzi bike mu bijyanye n'ubuzima bwawe ejo bundi nabonye akavidewo ukayikoni ariko uvuga ngo uri muryango ngiye kugerageza kubivuga nyine uko nabyakiriye uri muryango ujye uba source cyangwa source iya cyangwa se uba ugira umugisha akaba ari we wakira uzuwo muntu abari nawe inzira yo kwakira kwabandi rero niba wireba ukabona mu muryango wawe uri umuntu uzagerageze nyine kubikora abandi badashonye nibyo byiza kubera ko twese tugira imbogamizi tugira n'ibintu bituremerera imitima ariko ibintu bituremerera byose ntago ari ibyo kuvugwaho kandi iyo umuntu uta cyangwa umuntu hari ikintu wenda hari ibitekerezo wumva murusha ntago ari byiza ko ubwira abo bitareba kandi mugeranye mutamo ntugire ngo wenda ndi kuguteza abantu ariko numva ari ikintu cyadufasha twese nka societe umuryango uravuna cyane cyane ku bantu b'imfubyi n'igihe kikurenganya ukabana bivuga kubera ko wananiwe gukontorora amarangamutima ariko nuzajya muvugiye kubirenga nyine ngo bivuge ujye ushaka izindi urugira moto asante sana cyane kwa kirangije all right thank you so much urakoze shanga arakoze kura ideas ahaye mugenzi we ni byiza biba byabere kuri social media dore tuba twabibonye twese ariko ako nakantu nakanyafu nazongera buri famiye ifite ibibazo nta numwe udafite ibintu nk'ibyo mu muryango thank you mbwira ndumva good fast aha twagiye ndatekereza ko ufite byinshi ushaka kubaza ndahari mugira ikibazo baza ndatekereza ko ndiri guteye inyota ntabwo twongera kubaseriye umuntu wibuze gukambya impanga abaseriye ngewe turi hano kugira ngo twabamaze icyo gitaramo ko gisigarira igihe gito icyo ugomba kunkorera ni ukumpa ifoto wibuke ko wigeze kumpa promise yo kumpa ifoto y'umwana bati bemereye miliyoni zingahe ntabwo wayimaye iyi rero ngira ngo uraza kuyimpa byanga bikunda cyangwa se Melody ame forum back ayitume ndayifatiwe